ko itorero riri hano nanjye ndahangaha. None se usibye ko abantu bikorera ibyabo bakikorera n'ibitari ibyabo. Ubu njyaho nikorera depeni ntanayishoboye nakikoreye batanu. Bose ibibazo ntago bo bingoye. Umuntu azajya kwikorera abo yabyaye, yikorera umugabo we, yikorera abana, yikorera abashumba, wabibitanye ukikorera ibyo wikoreye Imana yakwikoreje ko bihari. Abashumba n'abakozi b'Imana izuko izabagenza. Ubundi iyo Mana barayishyinguye ngo tugire ubwoba kwishyinguye. Iyo Mana yabahamagaye yarapfuye. Ese yasenyutse nkuko iryo dore bavuga ryasenyutse. Nimba igifite amaboko nkayo yagiraga kera, ikaba igifite amatwi nkayo yagiraga, ikaba igifite amaso nkayo yagiraga, bakomeje kuyitumbira nimba ariko ko ariyo yabahamagaye. Njye nawe njyewe se natabariza ADEPR. Reka nkubwire we. No, reka nkubwire. Inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, turabasuje mu izina rya Yesu. Andikwa kundi mu tumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye baza tukabasha kuganira nabo. Murabona ko twicaranye n'umukozi w'Imana, ntabwo ari mushyashya ku Iyobokamana TV, no umuntu dusanzwe dufatikanya mwivuga butumwa. Reka twongere rero tumuhereze ikaze. Mama Sharene, ikaze cyane ku Iyobokamana. Murakoze cyane we. Amakuru ni meza. Icyumweru cyagenze neza? Yego, cyagenze neza cyane. Naringiye kukubaza ngo wakoreye ivuga butumwa. Kweri ko corona yaraduhemukiye. Sigaye ndikorera hano. Ubuze koko Mana yanjye. Yesu we. Igoteze. Nyine ukuntu mwajyaga kudututi mubwiriza abantu b'Imana. Naka nagatuta ariko. Imana yagiye ngo tunaruhuke ejo we. Erega ejo ni siza pastor nandi kubaza ngo mubayeho gute. Abavuga butumwa mwe mubayeho gute? Kubera corona. Kubera nyine ko mutakibona insengero mubwirizamo ngo babahe nyine envelope zibaherekeza kwa kuni nyine byagendaga. Akoje we ubwo ninde wabajije ibyo ko? No kuri kose nawe babajije. Ubwo se bagushubije ngo barambwira ati tutunzwe n'ubuntu bw'Imana. Yego nyine. Nawe bayo kubw'ubuntu. Ubwo se ko ubw'ubuntu bw'Imana no kuvuga ngo iki? Nyine Imana niyo ikugene. Batunze ikabagenera. Yego. Ariko ngiye ubuntu bw'Imana mbomazemo igihe kinini, ntago buje muri corona gusa. Niyo najyaga kubwiriza numvaga hari buryo kuko kubera aho nagiye, ubuntu nge bwantunze kuva nakizwa. Nagiye mbona ari Imana icira inzira. Rero kumbwira ngo isengero zirafunze sinkijyayo, naho Iyobokamana yahagarara nkaguma iwanjye. Ngomba kwicara nkarya kandi nkanywa kuko nakoreye Imana. None se we ntujye ubona abantu bakoreye igihugu, iyo bibaye ngombwa ko babasezerera. Twe ntitwanasezerewe, iki cyorezo si twe twakizanye. Ntago babaha imperekeza, rimwe na rimwe bakabashakira n'imirimo bakora ibagirira umumaro kuko barwaniriye igihugu. Mu gihe nk'iki rero tuba turimo kimeze gutya cyo kwa muri ibi bihe bimeze uko nyine, ya Mana uba warakoreye cyagiye ibigomba kukumenya. Yego cyane. Iyo abahanuzi bavuze ko icyorezo atari bo bakizanye, umuntu ashobora kuvuga ati bura nta burangare baba bwarabayeho, wenda ntimushimikire nyine gusenga Imana ngirukane nyine ibintu bibi byibasira abantu nyine, kuko abahanuzi bari abahesha b'umugisha nyine mu gihugu n'ahandi. Bura nta burangare abahanuzi mwagize? Ntabwo ari abahanuzi bonyine, ntabwo ari abahanuzi bonyine. Uburangare navuga bwabaye ku byiciro byinshi bitandukanye, sibyo? Uburangare ntabwo bwabaye ku bahanuzi bonyine. Ubundi iki cyorezo ntago wenda navuga ngo cyazanywe n'iyi mpamvu, ariko ni Imana yicaye iri mu ijuru, sibyo? Ni Imana yicaye iri mu ijuru, ibona ko gikwiriye kuza. Ibona ko gikwiriye kuza bitewe n'inyungu izakuramo. Kandi ubu kugira ngo kize ijye kuvuga ngo kize kibeho gutyo, ntabwo ari ukubera abahanuzi bonyine, ntabwo ari ukubera abavuga butumwa. N'ibintu byinshi cyane byatuma Imana ibikora. Erega bye no kugira ngo twongere twibuke Imana. Bura nubwo isengero zifunze, ariko izo mu mutima uko biri kose zarakinguye. Umuntu ucuruza gatatu mu cyumweru cyangwa kabiri, kandi yaracuruzaga iminsi 7 akanataha saa 5 z'ijoro. Ko biri kose asiga abwira Imana ati Imana ndengera. Urumva kuko hari ibintu abantu bari begamiye biri guhirima. Imana iri kugira inyungu nyinshi muri ibi bihe, yanabikora kugira ngo abana bayo bayegere. Yego. Ubwo sobona ari nk'iyihe nyungu Imana ikuye muri coronavirus cyangwa mu kubibihe nk'ibi bihari, wenda turi kubisohokamo, ariko ni muri kubisohokamo ni iyihe nyungu Imana ubona ikuyemo?
okay Imana ishobora gukuramo inyungu y'abantu bashobora kongera kumenya ko Imana ari Imana. Reka nkubwire Jowe, hari umuntu wari wicara kumva ko indege mu ikirere zahagarara. Kira ni ikintu gikomeye. Kandi burya nta n'umwana w'umuntu wahagarika indege mu kirere, kuko abantu baba bashaka amafaranga ngo bakore babone amafaranga. Ikindi hari umuntu wari uzi yuko imipaka izafungwa, ni ibintu bikomeye. Ikindi noneho hari umuntu wari uzi ko tuzambara agapfukamunwa tukicara mu rusengero. Uko biri twose yaratwemeje, n'utaremera zemezwa n'ibindi kuko irabifite ibyo kutwemeza. Kandi kutwemeza ishaka nta kindi irashaka ko abantu bayimenye kandi bayiha agaciro. Wishyira imbere amafaranga, Imana ishatse yayatera amababa akaguruka. Wishyira imbere akazi ngo ukarutisha Imana. Twaricaye mu nzu muri guma mu rugo muri ya mezi, Imana ihagarika akazi twereka yuko yo n'ubwayo yishoboye no kudutunga bigakunda. Ariko abantu biringiye imbaraga zabo, biringira ubwenge bwabo, biringira ubuhanga bwabo, biringira abagabo babo, biringira akazi kabo, biringira ibintu byabo. Burya rero Imana ifuha kubi, ibishaka nuko wanayakoreye ukayabona wavunitse watutubikanye, uyiha icyubahiro uti ndagushimiye ayo wampaye. Noneho kuba abantu bari bihugiyeho, Imana bari barayifashe barayibitsa ahantu, abakirisitu barayibitsa ahantu. Ariko ubundi shuwa yuko bongeye kuyibikura, bongeye gusenga. Inyungu rero Imana irazifite nyinshi. Nubwo ubona bamwe harimo barushaho kuba babi, ariko muri corona hari abantu babonye Imana. Yego. Yes, mwabyumvishe rero uzi ko twagiye duhita dufatiraho none twafatiyeho. Ariko so hari umuntu utazi Mamasharire? Barahari. Kumaze kubikimenywa na bose. Barahari maze ari barahari. Okay, ubibwire none. Okay. Nitwa Mukeshimana Emerita, twi ku izina rya Mamasharire. Ndi umumama w'abana 5, ndi umukirisitu. Nkora umurimo kuyoboka Mana TV. Najyaga mvuga ngo ngukorera mu Nyakabanda. Ariko niho ukore no. Niwe ni kuyoboka Mana TV. Ariko no mu Nyakabanda haracyahari. Haracyahari. Yes, ni byiza cyane. Ni Mamasharire n'ubundi turi kumwe tugenda tuganira. Mu mukozi w'Imana nyine mu buryo butandukanye muri ijambo ry'Imana. Yes, bakunze biyoboka Mana TV, reka kudutangiye dusuhuza uyu mutumirwa wacu. Abariko namwe tubasuhuza aho muherereye hose mu ntara y'Amajyepfo n'Amajyaruguru, Iburengerazuba ndetse n'Iburasirazuba, mu mujyi wa Kigali no muri diaspora, no kuvuga mu bihugu bitandukanye bya Afrika, tukagenda mu kumigabane itandukanye, Amerika, Uburayi, Australia, Oceania, muri Aziya n'ahandi hose hari abumva runo rurimi. Mwese turabasuhuje cyane tuvuga ngo Imana ikomeze guhira imirimo y'amaboko yanyu. Turi kuri Baoba Hotel, ni hotel nziza iherereye i Nyamirambo, n'ahantu heza cyane, haba hari ubusitani bwiza, haba hari abagufitiye amashambure meza, amasare meza, n'ahantu rwose wasohokana n'umuntu akabona yuko wamusohokanye ahantu hasobanutse. Ni byiza cyane rero kubagana, ni byiza cyane kuhagera maze ukabasha nawe kwiyakira. Imana nabo ikomeze kubahohereza umugisha cyane. Mamasharire, twari tuvuze mu Nyakabanda cyangwa tuvuze ADPR. Mu minsi yashize ubu nibyo bintu biri hiti, abantu bose bari kuvugaho mu buryo butandukanye, kimwe n'umukristo nk'abandi bose n'ubundi turi kuganira. Biriya bintu twagize gutya dutungurwa n'umuntu wandikiye ibaruwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame atabariza itoro rya ADPR kubera nyine ibintu yavuze birimo by'amakimbirane n'ibindi byinshi cyane biri muri iyo baruwa. Warayibonye baruwa cyangwa byakugezeho wabyakiriye? Ayo narebye nubwo nayisomye, gusa narabyumvise gutyo. Narabyumvise. Ura rero abiraso ubifata ute, ubisengera ute, nk'umukristo nyine ubu twebwe turi gusenga n'abandi ubusa nibwo mutangiye gusenga. Nubwo mutangiye gusenga ko yari baruwa. Ashobora kuba ari twebwe wenda ari twe, ariko ufite uburyo wenda ubikora niyo mpamvu nabibagije. Okay, Jowe. Abantu burya abantu ntibazi Imana. Nabitwa ko bavuga ngo barayizi ariko ntibayizi. Kubera yuko uwayanditse ntago namuveba. Shobora kuvuga ngo ntiyari kubikora ariko sinzi impamvu. Kwasanga Imana ibifitemo inyungu. Kuko burya hari ikintu abantu batazi.
mpora mbigisha ikintu bita kumenya ikiri ku mutima w'Imana. N'iriya baruwa ishobora kwandikwa ari Imana yemeye ko yandikwa, sibyo? Kubera impamvu zayo. Sibyo? Kuko ubundi abantu bashaka ko Imana inyura mu bintu bumva, mu byo bemera no mu byo bizeye. Ariko Imana iteye ubwoba. Imana iteye ubwoba. Gusa njye kumwa ngo nabifashe gute? Njye bura nawe njyewe se natabariza ADPR. Reka nkubwire je we. No, reka nkubwire. Hari ibintu mba numva bitanandeba. Sibyo? Iri torero rya ADPR uko biri kose ntago ari company y'umuntu ku giti cye. Siko? Nta muntu wahagarara ngo avuge ngo niwe ushinzwe ADPR. Nta n'uwavuze ngo niwe wayishinze. Kuva nakizwa imaze kuyoborwa na benshi. Kimwe nuko nubundi hakomeje kuyobora abandi mu gihe Yesu atinze kuza. Bazayobora bongere bayobore. Bamwe bavaho abandi bajyaho. Muri make nta wayibarujeho. Hari wayibarujeho. Wari wumvira itorero rya ADPR umuntu uvuga ngo ni iryanjye. Ujya wumva amatorero amwe ukumva ngo ni itorero ryo kwa naka, wajya no kubyangwa ngo ugasanga ni irye. Iri torero muryitondere. Sisho gusakuza ngo umutima umvemo ngo ADPR ngo byarakome. ADPR ni uruganda, Imana itunganyirizamo abagenzi bajya mu ijuru. Sibyo? Imana nibona urwo ruganda rwayo, sibyo? Urwo ruganda rwayo nibona ntacyo ruyitwaye, ikituriza ikicecekera, njyewe njya gukanura amaso y'iki. Njyewe ubu ikintu kigomba kumbabaza. Nkababara nkarana ntanasinziriye n'umuryango wanjye. Sibyo? Abana banjye. Kuko abana banjye uko biri kose bagomba kurya kuko nabahahiye, bagomba kwambara kubera nge aho kurya mu buzima bwabo. Hanyuma ubuzima bw'abakirisitu bo muri ADPR ntago ngiye buri ku mutwe wanjye. Buri ku mutwe w'iki ahubwo ubu nanjye Imana inyikoreye mubo yikoreye muri ADPR. Nanjye ndimo. Siko Imana yikoreye abakirisitu bayo bo muri ADPR. N'abakirisitu bayo. Noneho ngewe kubera n'amakuru mba afite y'iri torero rya ADPR ndayafite. Sinarwara toromo kandi mu nzira. Umva Joel, ikintu gusa nkora ni ugusengera iri torero. Ndasenga kandi uko nsengera itorero niko sengera igihugu, niko sengera umuryango wanjye. Ese ubundi abo bavuga ngo batabariza itorero bajye banatabariza imiryango yabo ugira ngo bo barorohewe. Induru ziri mu ngo zacu, induru ziba mu bagore bacu no mu bagabo bacu, induru mu kazi. Kuvuga ngo ADPR ngo irimwe ibibazo, ese udafite ibibazo ahubwo ninde? Ese itorero ritarimo ibibazo ni irihe? Kuba rero ADPR irimo bira bintu wumva ngo birakomeye. Hariya ni naho nyine ubundi Imana yeza kugira ikikora abantu bari kwerekana ko yakoze iki. Ariko ubu Imana noneho niza kuko izaza. Umva ndashaka kubwira abantu ko Imana izaza. Ahubwo umuntu uzi ko yagize uruhare mu isenyuka rya ririya torero, akabazi yuko hari uruhare rwe, hari itafari yakubise atubaka ari gusenya, nashaka bamanika amaboko yihana. Barya bari menge. No, uru ni uruganda. Jowe ntubone iyoboka Imana yawe ni yawe wayibarujeho. Ugize umuntu wumva yayifasha akajya kuyivuga nabi Yoboka Imana TV akayituka, Jowe wajya muri ribu cyangwa ukajya gusenga uyisengera, ntago watuza. Noneho rero ibibazo byose biri muri ADPR n'ibindi batazi. Udise bavuga bazi iki? Bazi utuntu duke tumwe bababonye. Burya Imana iberetse ibirimo nyirizina. Bimwe Imana yo iherutse kumbwira ngo ifite audio na video. Yambwiye ngo byumbwira abantu banjye ngo fite video na audio. Ubundi twebwe tuvuga utuntu tubona, ibyo tubona. Bamwe tukabagira beza kandi ari babi, abandi tukabagira babi kandi ari beza. Nuko twabaye mbese dufatira aho bigereye. Ariko Imana yifite video, ifite n'amashusho y'itorero rya ADPR. Muri make ibyo tutareba yirabireba, muri make tuzi biki, ariko yo izi byinshi. Ariko nimba hari ibintu ije gutunganya ibi abantu bibaza ngo itorero rya ADPR izakoramwe umurimo ukomeye. Urumva narabibabwiye ubushize, izakubura, izakoropa inunyuguzi. Nimba hari itorero rizazamwe imbaraga z'umwuka wera, ndabifite muri agenda yanjye mu butumwa mfite. Nimba hari itorero rizazamwe imbaraga ziruti izakera rigitangira,
ni iri torero. Nimba hari itorero Imana izezerezamo abageni benshi ni iri torero. Ntago ndi buvuge ngo riri ku mwanya wa kabiri, ntibishoboka, riri ku mwanya wa mbere. Nimba hari itorero rizabatiza benshi bakajya mu ijuru ni iri torero rya ADEPR. Nimba hari itorero rizazamwo umuriro uvanze n'umuriri w'umwuka wera ni iri torero rya ADEPR. Nimba hari itorero rizabamo abashumba beza, abapasiteri beza, rizakorekeramo imirimo n'ibitangaza ni iri torero. Ntabwo iri torero rero nta kibazo rifite, sibyo? Nta kibazo rifite, ikibazo bafite ni nk'icyahandi hose. Kandi abantu bijya guhangayika ngo bumve ko ADEPR none twabaye icuro ry'imigani. Iyi ni imwe, ubundi Imana ijya kubaka irasenya. Ahubwo Imana yashyize ahabona ibyo tutari tuzi, sibyo? Kuko burya ntabwo Imana ijya hano umuntu itamushakiye dosiye. Kuko hari ibintu Imana yari kujya kwikorera iyo yarebaga tutarabimenya. Hari ibintu ubundi twamenye dutinze, ariko yibimenya kera. Iyizi ikagira iki ikora mu bantu kandi itarabishyize ahagaragara, bari kugira ngo barenganye. Mu rwego rwo kugira ngo Imana rero irusheho kuritunganya kuruta uko ryari ritunganye, niko kwemera ko aka kavuyo kose kaza. Ibyo dukora byose tubikorera ku birenge by'Imana. Abantu baharabika iri torero, abantu bashaka kwirito, hari n'abavuze ngo ADEPR bazayihirika iveho. Cyokora mugira amagambo menshi, Imana ikanabababarira kuko muhubuka. Kuvuga ngo ADEPR izaveho ni nko kuvuga ngo bazafunge Burarirwa iveho, bazagira ibigo bya leta bafunga kandi byinjiriza leta. ADEPR rero yinjiriza Imana, ntabwo izemera ko irangira ukunguko tubibona. Imana irahari kandi n'ubundi irahari. Imana irahari, Imana yacu irahari. Ndabwira abakristo muri ADEPR bakomere ku Mana yabo, cyane ko abakristo benyewe amakuru baba bayibitseho. Ibi bintu twebwe turabizi, Imana yagiye bitubwira kenshi. Yavuze ko iri torero rizagera hasi, ariko ikazongera ikagira gute, ikazongera ikarigarukamo kandi igakora imirimo n'ibitangaza. Ni nayo mpamvu turirimo tutazanarivamo. Yego. Nonese Mama Sharirene, nk'abakristo wenda nawe uri umukristo n'abandi bayoboke b'itorero rya ADEPR n'abakristo, muri ibi bihe nk'ibi bimeze gutya, umukristo akwiye kwitwara gute? Okay, ikintu umukristo akwiye kwitwara, ikintu akwiye gukora ni ukurinda ururimi rwe. Nicyo cya mbere, barinde indimi zabo. Ikindi n'amatwi yabo bayarinde. Uzi ko hari ibintu wumva mu matwi yawe bavuga ukumva ituzinga karaga ukagenda, ubundi se wajyaye naho kujya ntihahari. Uri kumva? Nibatuze basenge, Imana irabakunda, bahame hamwe. Kuvuga ngo harimo ibibazo, ubundi gukunda umuntu kubera ko nta bibazo, ubundi kucyane bakunda abantu bameze neza. Ubundi kwangira itorero kuko ririmo ibibazo nibishira ubundi bizagenda gute? Nimba kuko ari abanyetorero bahamagawe n'Imana batihamagaye, bakaba bataraciye mu mabati no mu madirishya no munsi y'inzugi, akaba ari abakirisitu. Imana yacu ntago yapfuye, Imana yacu ntago ihinduka. Kandi ikindi, Imana yacu iri mu itorero rya ADEPR, ntago yigeze ihava, iracyahari. Abantu nibo bagenda bahinduka, ariko yo iracyahari yaduhamagariye muri iri torero. Nkuko iba mu bagatolika, ikaba mu basilamu no mu badive n'ahandi, iracyahari nubwo bimeze gutyo. Narabisobanuye cyane muri cya kiganiro, nuko amatwi y'abantu arabarya ngo nibashaka kumva inyigisho z'ukuri. Narabibasobanuriye, ndavuga ngo iyo umuntu abyawe avutse mu muryango mubi, mu muryango we wakubyaye mu buryo bw'umubiri, ntago wikuraho nimba papa wawe ari mubi na mama wawe, ntago wikuraho amazina yabo kuko ari babi. Barakomeza bakitwa papa na mama, mu kagari baba bakubwira bati so ninde, uvuga wa wundi, mama wawe ninde, ni wa wundi. Niyo ugiye gushaka icyangombwa ahantu niba uvuga nubwo ari babutabashaka. Yego, iri torero rero nubwo haba hajemo ibintu bibi, ntago byatuma duhungabana, ariko nta n'impamvu jowe. Ubundi wajya guhungabana ngo itorero rifite ibibazo, ubundi nk'ubu wenda reka urugero niherewe kuvuga ngo umukirisitu yitwara ate kuba ADEPR irimo ibibazo. Hari ikintu hindura ubuzima bwanjye tuvugishije ukuri, kimwe nuko ibibazo byanjye bitakwiye guhindura itorero ryanjye, kuko itorero riri hano nanjye ndahangaha. None se usibye ko abantu bikorera ibyabo bakikorera n'ibitari ibyabo, ubu njyaho nikorera ADEPR ntanayishoboye nakikoreye batanu, bose ibibazo ntago bo bingoye.
umuntu azajya kwikorera abo yabyaye, yikorera umugabo we, yikorera abana, yikorera abashumba, wabibitanye ukikorera ibyo wikoreye Imana yakwikoreje ko bihari. Abashumba ni abakozi b'Imana izi uko izabagenza. Izi ni abakozi b'Imana bariye, abakozi b'Imana da. Yego Imana izi uko izaba. Abantu ni ubundi se habaye iki? Nta cyabaye, ahubwo abantu bakunda byacitse. Bakunda byacitse. Nk'ubu ngiye nibereye hano, umushumba niyo muhuye ku cyumweru, hari ikintu bimbwiye. Ikintu tugomba gukora ni ugukomeza gusengera itorero. Ni nacyo kintu Imana yadutegetse, dukomeze dusenge. Niko Imana idutegeka nta kindi, kandi tukarigumamo. Okay. Yes, mwabyumvisha. Aha haba harimo inama n'impanuro cyane ko buri wese akwiye kwikorera ibibazo bye, akareka ibitamureba wenda binamuremerereye. Ntabwo bishobora. Nanjye ngiye kwikorera iyobokamana n'abakameramani banjye bose baranyoroheye, wa mugani n'iyobokamana. Si nk'ibyo se na ADPR ubundi turayikorera. Murayikorera ubundi reka nongere. Reka wenda tunahatinde Joel. Ubundi aho yaturutse barahazi. Ubundi nituvuga ADPR, numva ADPR atari za nyuguti nizingahe harya izanditse ngo ADPR. ADPR sama si insengero zubatse. ADPR ni ngi, ADPR ni wowe. Ubundi njya muri ADPR nabaga ntaraza muri ADPR bari baza homba. Ariko no kuza ntaho umuntu wagusizemo umugozi abantu babaye. Ubundi abantu bagiye bikorera ibyo bashoboye. ADPR n'abantu sibyo. Imana yagize imbaraga zo guhamagara abasinzi ikabakura mu kabari ikabazana muri ADPR. Hari umuntu waba warayihaye umusada? Imana ijya guhamagara abarozi bajya mu bapfumu. Imana ijya guhamagara abasambanye ko dufite indaya nyinshi zihannye. Imana ijya guhamagara abantu bakura mu madini atandukanye. Umuntu akitangira uhamya ngo niyo yampamagaye. Ubundi iyo Mana barayishyinguye ngo tugire ubwoba kwishyinguye. Iyo Mana yabahamagaye yarapfuye. Ese yasenyutse nkuko iryo terure bavuga yasenyutse? Nimba igifite amaboko nkayo yagiraga kera, ikaba igifite amatwi nkayo yagiraga, ikaba igifite amaso nkayo yagiraga, bakomeje kuyitumbira nimba ariko ko ariyo yabahamagaye. Ngewe ubundi sinjye ndeba ku ruhande, Imana niyo yampamagaye numva ijwi nkomeza kugendera kuri oda yayo. Itorero naho ryahungabana, okay, avuga ati nyiri itorero agize ate arahari. Umuntu asabasha kureberera amafamu y'inka akajya kuyacunga no kureba uko ifamu yimeze, hakareba n'abashumba gahindura abandi. Hanyuma Imana umuntu ucunga inka, Imana nizareka kucunga abantu bayo. Twebwe turi umutungo w'Imana kandi wimukanwa. Ubwo rero Imana izabikora. Imana izabikora kandi nta n'umusada wanjye ikeneye. Nta musada wanjye igize gute ikeneye. Ese nkamwe musenga wenda mukagerayo cyangwa mukamenya kiri ku mutima w'Imana. Ubu nk'ibi bizarangira gute ko bizinduru zo muri Imana uzi ikintu izakora? Yaragitangiye. Imana izagikora. Imana izasohora ininjizi. Izakenyuruza niko mbyane bifite muri agenda nuko wabimbajije untunguye. Izasohora yinjize, izakenyuruza ikenyeze. Yego izabyibushye nananure. Izakora ikintu bita shanjoma. Afite ubutumwa bwitwa shanjoma y'Imana. Kandi nituvuga ngo ubuyobozi bwa ADPR, abantu bajya bihangana Jowe, ntibakavuge ngo abayobozi ba ADPR. Ubundi umuntu atinyuka kuvuga ngo abayobozi ba ADPR bisha ADPR gute se? Ko buri wese afite uko yisha itorero ku ruhande rwe. N'utari umuyobozi. Ubu rero barabifashe barabiterura baragenda babisuka kuri nyobozi ya ADPR. Hari igihe umuntu umwe w'umumotari yantwaye, arangije numva aravuze ngo ariko ngo abayobozi muri ADPR bagira inda y'amafaranga. Ijwi rirambwira ngo mumbwirire ngo wowe nta nda y'amafaranga ufite. Ni ijwi ry'Imana ryabimbwiye. Irambwira ngo mumbarize ngo heruka gutanga icya 10 ryari. Irongera irambwira ngo kuva watangira akazi k'ubumotari wafashije bangahe. Imana irabimbarira ndabimubarira. Nukuri twarangije agize atyo. Twasanze inda y'amafaranga rero buri wese yayigira ku ruhande rwo ahubwo tujya twisuzuma. Sibyo ngo abayobozi bo muri ADPR ngo barya amafaranga, burya ntibayarya bonyine, nimba banayarya. Siko nimba banayarya, ariko se abo hasi bo ntibayarya. Ubuza abakristo babambuze tugira. Umuntu rero kumva ngo ntande y'amafaranga agira si n'umwambuzi kandi yarambuye. Imana izahera hejuru. Aho ho niho nzi. Imana niza ntizahera hasi.
izahera hejuru muri ADPR hejuru mu bushorishori igeze hasi n'uwabatijwe ejo yitware neza. Umuntu ashobora gusenyesha itorero akarisenyesha ikaramu sibyo undi akarisenyesha akakarimiki yego. Rero mwibyaho bakirisitu ngo mujyaho ngaho mwigira intama kandi hagati muri mwe harimo n'amasega mwigire beza izakubita abayobozi izahana. Undi se ninde wabwiye abantu ko Imana izakubita abayobozi? Imana izasohora yinjize, izakenyuruza ikenyeze, isuzume nisuzume, buri wese afite aho yiciye itorero. Ubu se we watwaye umugabo w'abandi ntiwaryishe? We watwaye umugore w'abandi wararyubatse? Wa musore we wateye induka jugunye urimo uraryubaka iri torero? Buri wese afite ukuntu yagiye akuraho itafari rigenda risenyuka. Ahubwo umuntu uzubwenge najye kureba aho yashyize itafari yakuyeho agenda risubizeho, Imana yo mwijuru itaraza. Uri kumva? Abarisebya se mwebwera, abarisebya mwebwe murimo muraryubaka. Aho umuntu ategura gahunda kandi si umuntu umwe si na babiri, agategura gahunda agira ngo harebe ko ubuyobozi bwa ADPR gusa ari cyo kintu agamije, ye kubaharabika mbakoze isoni. Ntago bakojeje isoni nawe urimo, kandi burya iby'abantu n'Imana tujye tubigendamo gake. Nge niboneye umubyeyi umwe Aburahamu na Hagari, ikubona Sara na Hagari bampaye isomo rikomeye. N'uwo wita ngo ni mubi ujye umwitondera. Nkuko umuntu abyara abana be akabyaramo abanywi b'urumogi n'indaya bose akabarera sibyo, ntago bamwe abaha ifiriti abandi ngo abaha imvange, abagaburira kimwe nk'abana be. Iyo agiye kubagurira imyenda ntarobanura abanywi b'urumogi. Niko nabonye Imana iteye. Ngewe mbona izirobanurira nyuma intama n'ihene, kuko nayo yarivugiye ngo nimureke urukungu n'amasaka bigire gute bikurane, nyuma Imana izirobanurira. Mbona Hagari Sara amwiruka abwira Aburahamu ngo mwirukane. Aburahamu akanga. Uwiteka akabwira Aburahamu ati umvira ibyo umugore agutegetse, wirukana umwana na nyina. Akabirukana bakajya mu butayu bakanywa amazi akabashirana. Uwiteka akegera Hagari kandi ari we wamwirukanishije kwa Aburahamu, ariko akanamukurikirana mu butayu akavuga ati wikiheba dore amazi arahari, akamufukuririra bakanywa agashira inyota. Tugende gake. Nimba abantu ari nababi n'abana b'Imana yarabibyariye, igihe cyo kurobanura intama n'ihene ntago kiragera. Hanyuma abantu basenyesha itorera akarima bakarisenyesha gushyushya inkuru, bakarisenyesha amatiku, bakarisenyesha amazimwe, bagasenyana bagahangana. Imana niza ntawe izarebera izuba, izarebera mu byiciro byose. Umuntu wese wakoze ikibi kigahesha itorero isura itari nziza yisubireho, kuko Imana ntago izatubabarira. Ntago Imana izatubabarira cyeka nitwihana. Kandi noneho ho bigeze Imana ntago izazana inkoni, izazana ikibando. Ntago izababarira. Ubu ngewe ndisuzuma kuri kote yanjye sibyo, kuko nta muntu nyibarujeho. Ubu ikintu mpanganye nawe mba ndi kureba, hariho nabangamiye, hariho nagiriye nabi, naba itorero ryanjye hari uruhare naba naragize ngo ndisebye, ibyo nasanga ndamahoro nkituriza. Ariko umuntu uzi ko hari ikintu kibi yakoze agatukisha izina ry'Imana, itorero ry'Imana rikagibwaho igitutsi, nashaka abe yihana, kuko ibibando birahari. Yego, Imana yatunyejejeho iminyafu ntitwabiha agaciro, ubizazana ibibando. Yego, ibikurinde ubyirinde nawe. Nanjye nuko byirinde. Yes, bakunze by'Iyobokamana TV, murumva ko Mama Sharirene abari kubagira inama nziza z'ukuntu umuntu yakwitwara muri bino bihe biba bigoye. Haba hari kuvuga ibintu byinshi bitandukanye, ariko icy'abakristo ngo dukwi no gusenga Imana yo nyiri umurimo izabikemura. Kandi Imana ikunda n'iri torero, yatangije umurimo n'izabi cyane rwose neza, bizagenda neza. Nibyo kandi Imana irabizi cyane. Yes, Mama Sharirene, wenda turimo tuza no kugana ku musozo, kuko ibyo nari nuzuye uri kwari kuvuga kuri ibi ngibi, kuko mbanzi yuko uri buze kutubwira amagambo akomeye kandi tukwiye kugenderaho nk'abakristo bo mw'itorero rya ADPR, dore ko ari ryo twavuzeho cyane kandi birumvikana nyine tu niryo riri hiti nyine tu n'iyi minsi. Ariko
hari mu minsi yashize hari umuntu twarimo tuganira arimo arambwira ngo ariko bariya abantu bajya kuri social media bakavuga yuko Imana ngo yabatumye kuri Mama Sharirene buriya butumwa batanga kuri social media baba babumwihereye akanga kubwakira barambwira ngo nzabibabarize nzabikubaze niba baba bakugizeho wenda bakabona yuko wanze maze bakabinyuza kuri social media baba baje ukabashubura biba byagenze uko biri kose ntago ari Imana iba yabatumye ahubwo bafite abandi undi uba wabatumye kuko Imana si yituma gusa na shitani aratuma na shitani afite abakozi kandi arabatuma umuntu ab'Imana intuma aho bambwira message yanjye kandi bafite bagiye bazima kuko iyi Imana yitumye yugutumye uragenda ugashyira ubutumwa uwo Imana yagutumyeho ntago bibwira isi yose cyangwa yagutumye ku isi yose bariya rero bafite undi wabatumye kandi bagomba kumutumikira erega Joel igihe turimo buri wese nashyira akabaraga kuwamuhaye akazi bibyo kuko ntago shitani ari akagabo ubushize nabe bigishije mbabwira ko turwana n'ibintu ibi bitatu turwana n'isi turwana n'umubiri tukarwana na satani si akagabo rero nubwo icyo ukora ntago navuga we ndako ari n'umugabo ntabwo Imana twayita umugabo hamwe na hamwe ngo nawe tumwita umugabo wenda navuga ko ari sugabo ariko burya afite abakozi aba yatumye ni nk'abo bose nyine baba babigenjeje gutyo ariko umuntu Imana iba yatumye araguhamagara ati mukozi w'Imana ngo ufite message akanayikoherereza yego abo rero sinzi baba bari mu kazi kandi nibagakore vuba ba boss bacu barenda kuza kuduhemba twese niko bimeze yes Mama Sharirene reka ngushimire cyane kuba waduhaye umwanya maze ukatuganiriza mbere yuko dusoza niki kindi wabwira abantu ngewe ikintu ushaka kubwira abantu Joel maze iminsi maze igihe kinini mbona ko turi mu gihe cy'imperuka Yesu agiye kuza ariko muri iyi minsi yo ndi kubibona cyane ko agiye kuza ikintu rero kiri kumbabaza nuko abantu bariho nk'abantu bafite umwanya nk'ubu hari umuntu nabyutse mbwira mu gitondo bavuga ko mbatuka ariko kuri nabonye kuryana nka kanseri igiye kwica umuntu yo mu maraso kanseri hari umuntu wese utangiye wayirwaye kanseri yo mu maraso iyo ugeze igihe cyo gupfa mbese yarakurenze ngo iraryana cyane ukuri kuryana nka kanseri yo mu maraso yenda kwica umuntu yambazaga ngo arashaka kumenya ibyanjye ngo Mama Sharirene ndashaka ntago ari umwe ni benshi Mama Sharirene ndashaka umbwira ukuri k'umugabo wawe kuko yeri nababwiye ukuri kwa Yesu ukuri k'umugabo wanjye baragushakira iki ukuri kwa Mama Sharirene kuba mariye iki namwandikiye ndamubwira nti uzagende umenye ukuri kwa Yesu niko kuzakubatura kandi kukakugirira iki kukakugirira umumaro inaho kumenya ukuri kwanjye n'amatiku gusa Jowe ibintu abantu bari gukurikirana muri iyi minsi bararangaye ngo haje ngo inkuru ya DPR bakaba ariyo barangariraho ngo noneho haje Mama Sharirene bakaba bari rukaza kandi inkuru zo zizakomeza zikorwe sibyo ari nziza ari imbi tukiri muri ubu buzima umva ubu ninjye ugezweho hazaza n'abandi haze n'ibindi abantu babaye gutyo ngo aho kugira ngo bakurikirane Kristo bakurikirane ukuri kubahindura bakurikirane ijambo barebe n'ibimenyetso bigaragaza kuza kw'Imana basaba imbaraga urumva barimo gukurikirana batagira umumaro ndashaka kubwira abantu ngo nibahuguke nubwo tubivuga nibabyumve Yesu agiye kuza ariko umva nitunashaka gukurikirana dukurikirana ibidufitiye umumaro nidushaka no gusenga dusengera ibintu byihutirwa urumva nk'ubu Jowe hari ikintu cyihutirwa muri iyi minsi nge numva amasengesho menshi tugomba kuyakira kuri iki cyorezo sibyo dusenga agapfukamunwa uzi ukuntu ahantu kangejeje dusenga agapfukamunwa katuveho dusenge tujye twinjira mu rusengero metero itarimo tudakaraba buri kanya dusenga iki cyorezo kigende abantu baruhuke ariko umuntu ngo arajya gufata amasengesho ngo ayata ku bintu bidafite umumaro duhuguke dusenge dukizwe dukiranuke kandi Yesu ngo azaza mbarya banywa barongorwa bari mu tugambo bari no mu bugambo baravuye mu ijambo ikintu ushaka kubwira abantu soza ndingingira abantu mu mwami mbabwira ngo nibite kwiherezo ryabo nge ndikumva afite ubwoba bw'iminsi y'ibihe
kuko nge ibintu ndi kumva ntabwo abandi turi kubyumva kimwe. Abantu bameze nk'abageze mu ijuru, abantu bameze nk'abagashize, nta kindi bari kwitaho. Ntabwo abantu bazi ko Yesu ari ku muryango agiye kuza. Ibimenyetso ndi kubibona kandi ndi kumva n'imirindi y'ikintu ntazi icyo ari cyo. Imana ije guhemba abantu, ije no kubahana. Abantu nibiyeze batunganywe, bikiranure ku umuntu ku giti cye, abane n'undi amahoro kubwe ruhande. Abantu bave mu bintu, bareke ibintu by'impuha, bave mu bintu by'intonganya, bave mu bintu by'ikigare, nibareka akavuyo, nibashakisha iby'umwami ashaka n'iby'umwami akunda. Burije kandi bugiye gucya. Yego nicyo nagira ngo mbabwire. Yes, ngira ngo mwumvishe rero no butumwa bwiza cyane kandi ni message ikomeye. Reka rero tubashimire kuba mwakurikiye iki kiganiro. Durashimire Mama Sharirene waduhaye umwanya maze tukaganira. Imana iguhereza umugisha cyane kandi nukuri nutagwisaruza sarwa niko nkunda kuvuga. Ndawakiriye. Yes.